Nimanuka yabahagana kuri saa sita n'igice bishira saa saba z'amanywa kuri uyu wa gatanu ubwo imodoka ya dina yari ipakiye amakara bivugwa ko yarivuye mu Kamenge yazamutse agahanda k'amabuye ahazwi nko kwa Mutwe umushoferi ngo agahura n'ikibazo cy'ubucucike bwa moto imodoka asa nk'uhagaze ngo ashatse kongera kuzamuka nibwo imodoka yacitse intege isubira inyuma igonga urupangu rw'umuturage rurashwanyuka nayo ubwayo ihita igarama mu muhanda rwagati. Umushoferi wari utwaye imodoka yari ipakiye amakara wari ugiye gupakurura muri murenge wa Gitega dore uko yadutangarije iby'iyi mpanuka. Nari mvuye hakurya hano Kimisagara nari ngiye hano gutya gatoya gupakururayo hano gutya mbona sigenze imodoka igeze hariya ibura intege ibuze intege isubira inyuma. Ikibazo ntabwo ari impamvu zo gupakira byinshi hari habayemo mbutiyaje y'abamotari bahagazemo noneho uko nanjye mpagaze imodoka ibura intege isubira n'inyuma. Bamwe mu baturage bavuga ko uyu muhanda mu busanzwe utakagombye gukoreshwa n'imodoka zipakiye imizigo ngo kuko hakunze kubera impanuka za hato na hato ngo ndetse rimwe na rimwe zigahitana ubuzima bw'abaturage. Imodoka yaramanutse iheka intoza imyanda iramanuka irenga igonga imodoka arahepfo n'umumotari ahita apfa ariko bari bahasize ibyapa yuko nta modoka yemerewe kuzamuka hano ipakiye umuzigo nta n'ubwo yemewe no kuhamanuka byose bari barahasize ibyapa. Ubu ngubu bari mu ikosa kuko hano hantu ngenda arahatuye ndahaza aho rimanuka buri gihe akenshi hari n'imodoka wenda akenshi mu mpeshyi ari akunda kubimanuka yitago nziza iranze uza hakurya igongano hako polisi nyine yakagombye kuza ikareba nk'umuntu ufite umuzigo ntabwo yakagombye kugira nk'imodoka ifite umuzigo bakajya bayibuza nihanyure mvura imodoka zikanyerera zikaba zanagwa inshuro nyinshi. Icyiza rero ni uko imodoka ziremereye zitagakwiye kunyura hano. Nyiri iki gipangu cyasenyutse bivuga ko yari arimo kumesa wakomeretse ku jisho nawe adutangariza ko yashidutse urupangu rumuguyeho ngo atamenye iby'iyi mpanuka. Nyine nari ndi gufura mbona birampirimiye ni igikomere nagize nyine ku gahanga kandi ntabwo gikabije. Nyine njye nibonye bitakabingwaho ndi kwanika ntabwo navuga ngo nanumvishe wenda ngo imodoka iza cyangwa igire bike. Ubwo twakubukaga habereye impanuka polisi yari yatangiye igikorwa cy'iperereza kugira ngo amenyekane icyaba cyateye impanuka. Ubwo baraza kudutangariza icyavuye mu iperereza ku cyateye impanuka tukaba turaza kubigarukaho mu makuru ya Trataha. BTN TV mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valens Papi. Ngigasozi ntabwo nzabura kubaho perezida arambwiye ngo ngo abanyamakuru haye ngo ubwiye ngo nibo baguha iyo mirima yakagombye niba atanshaka muri koperative nagahawe inyungu nk'umunyamuryango wavunikiye iki gishanga nkakora imiyoboro nk'abandi apana kunyega abantu bagihari marira y'imfubyi uzayabona mu marira menshi. Mukayezu umwe mu baturage bahinga mu gishanga cya Gatimbazi giherereye mu kagari ka Bitare mu karere ka Kamonyi arimo kurira yo kwarika ngo nyuma yaho yambuwe imigende yari yaratunganyije kugira ngo nawe azahingemo umuceri ngo ariko muri iki gihembwe cy'ihinga akaza gutungurwa n'uko kanyamigezi cyangwa se ubareberera ngo aje akamubwira ko atemerewe guhinga ngo nk'uko yari yabisabwe na perezida w'iyi koperative niyo Mwungeri Michel. Nitwa Mukayezu Vestine. Muri iyi sezo narabaga yenda baguruza noneho kanyamigezi aza kumbwira twagiye ku muganda ati warahagaritswe ntuzahinga ndavuga nti se nk'abantu bashyiriwemo igitambaro hari ikimenyetso kigaragaza ko umuntu atemerewe guhinga abandi ko babashyiriyemo igitambaro ngiye mukaba mutaragishyizemo kubera ko mwabonaga n'ubundi nta kimpana gihari ni gute mumbuza guhinga ngira ngo ni ibintu bitanateye ikibazo penda nabyihorera ejo bundi baduha imbuto nibwo nabonye ko biteye ikibazo kuko banyimye imbuto none uyu mirima yanjye yahinzwe n'abandi ubwo icyo si ikibazo. Urufite buroke zingahe? Bari barampaye buroke imwe ariko yari irimo ibice bibiri kuko imwe yari iri ku gishanga indi iri ku muyoboro haruguru bari barayiciyemo kabiri ndasaba ububasha n'uburenganzira bwo kujya ngo umuntu abashe gusubirana ibye atanyazwe ngo ni uko ngo amategeko yaje ni ukuri mu dukorera ubuvugizi tubashe gusubira mu mirima yacu tuyoborwa ku gahato njye sinzi icyo nahaniwe n'ubu numva narabuzuwe nta kibazo. Twegereye uyu kanyamigezi ku kibazo cyo gukoma mu nkokora uyu muhinzi nawe ubwe ntiyabitindaho abishimangira muri aya magambo. Biriya biri inzego za koperative twe dufite inzego urwego nkora muri urwego rw'amazi nabikubwiye
Kandi avuga ko ari bamubujije guhinga. Ah nge nuvuga ngo nge ntanga mutangazo. Nge ntanga mutangazo niba abantu bwe batiwenda tubakora umuganda anga hano ngiye gukomoka yatanga. Ni nge utunga makuru. Ubwo nkuko byagenze aho umuntu wati ko imakosa yakoze buri mpavuga byeshakiye imbere y'abantu. Yakoze ari makosa. Ako se nakubwiye ngo ntago ndi mu rubanza. Niyo mwungere Michel umuyobozi w'iyi koperative Kodarika ku ruhande rwe ntahakana ikibazo cy'uyu muturage ngariko yabagiye kugiha umurongo natwe ni ibintu n'imihigo tuba twahize iyo ubuso bw'igishanga twatijwe n'akarere iyo tutabukoreyemo neza turabwamburwa ariko iyo tubukoreyemo neza umusaruro ukazamuka n'iterambere rya koperative n'iterambere ry'igihugu cyose mu karere kacu kose umuntu aba yagije mu biribwa bityo rero ntabwo yigize kuri cyane umusaruro neza itegeko rivuga neza kwita kuri cyane umusaruro neza umurima wamburwa se zimwe cyangwa ebyiri hanyuma ugatizwa undi ariko nyuma y'izo sezo ukagaruka ukaba umuhinzi nk'abandi kuko uba wamaze gukosora icyo twite kumufasha rero nicyo nk'uko itegeko ryamugunze nyuma y'itegeko nyuma y'iryo tegeko azaza n'ubundi akora igikorwa cy'ubuhinzi bwe w'umuceri kandi umunyamuryango nta kibazo afite mu gihe hari hitezwe ko uyu muturage ashobora kurenganurwa iyi migende yambuwe igahabwa bifite akaba yayisubizwa ntago ariko byaje kugenda kuko mu gihe tutari twashingura ibirenge muri iki gishanga cya Gatimbazi niyo mwungeri Michel yashyize uyu muturage ku ruhande akamubwira ko ngo nta kamaro k'itangazamakuru ngo kandi kuva iki kibazo gishyize hanze mu itangazamakuru ngo iyi mirima nubwo yarara agenda ntashobora kuzayihabwa nibwo Mukayezu yagarutse n'amarira menshi avuga ko itotezwa nk'irakorerwa ngo ahani nari nuko ari impfubyi nta kirengera agira ngigasozi ntabwo nzabura kubaho perezida arambwiye ngo gabanyamakuru haye ngo uvubwiye ngo nibo baguha iyo mirima yakagombye niba atanshaka muri koperative nagahawe inyungu nk'umunyamuryango wavunikiye iki gishanga nkakora imiyoboro nk'abandi apana kunyega abantu bagihari birambabaje n'agahinda nuko ndi mfubyi nicyo nzirahari abandi babashyiriramo igitambaro kigaragaza igihano njye ntacyo banshyiriyemo kubera ko narabagaye ndabagurura bivuze ngo kuba ubwiye igitangaza bivuze ngo kuvuga n'itangazamakuru ikibazo cyawe ntabwo kizigeze gikemuka aravuze ngo ubwo ngo abanabwiye ngo ubwo bagiye kuhama kumva rero akambwiye yuko ngiye guhabwa namwe njye ntanze amakuru y'ihohoterwa ryanjye njye ndiye ndacyabaza niba ari uko ndi imfubyi cyangwa ndi indushyi icyo musubije ndamubwiye nta marira y'imfubyi uzayabona ibi byatumye tuvugana n'umuyobozi w'aka karere ka Kamonyi Dr. Nahayo Silveri mu ijwi rye avuga ko ikibazo cy'uyu muhinzi batari bakize ariko bagiye kugikurikirana itangazamakuru rifite uruhare rwabyo ryo rukora ubuyobozi n'umuturage inshingano ze muri rusange numva rero icyo twakora ni ukumufasha kugira ngo mu gihe bigaragara yuko yaba yarambuye umurima mu buryo budasobanutse turakurikirana tube twawumuhesha ariko bigenze nyine kureba uko byagenze bite kuko ntabwo ikibazo cyiza yatugezaho nk'ubuyobozi uwavuga ko uyu muturage Akayezu atazigera ahabwa iyi mirima ntabwo yaba aciye inkamabere kubera yuko iyi koperative isa nkaho yiyoboye y'ubwayo nyuma yaho ubuyobozi bwayo buherutse no kurandura umuceri w'umuturage imigende itanu ibingibi bikanemerwa n'ubu buyobozi nyamara ntihagire icyo ubuyobozi bwite bwa leta bukora kuri iki kibazo ngo ahubwo bakikoma bikomeye abaturage bavuganye n'itangazamakuru aricyo gituma abaturage bakora muri iki gishanga cya Gatimbazi basaba ko ubuyobozi bwakagombye guhagurukira iki kibazo aho kugira ngo bakorere mu kwaha kwa Michel ubwo RC izagira icyo ikora ku kibazo cy'akarengane kagaragazwa n'abo bahinzi bibumbe muri iyi koperative Kodarika tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu karere ka Kamonyi mu gishanga cya Gatimbazi Ndindahiro Valensi Papi ni mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyakabanda bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Nyakabanda ya mbere bakomeje gutabaza biturutse kuba bakomeje kugenda bamburwa abandi bagakomereswa n'abana bazwi nk'abamarine nk'uko bamwe mu baturage batuye muri aka gace badutangarije iby'umutekano muke ukomeje gutezwa n'aba bana
ariko bari abana bo ni marine zirakabije eba nta mucyuguza nibirayi imodoka ize nyibirayi imodoka ize nyibirayi babakata imifuka y'amakara babakata ayisayise yose n'ibitoke basyaga nuko rwanda abantu utuba turwana ariko wareba kuva ati sa uje mwana zankubite cyase bazamorone ashirimo goro basako 12 deka mbareke barabana ntiwabavuga nabi uri wenyine yuko ubabwiye naba kakanya mugahura arahete kunyine wa nurupfunye nkayo babinwera gacupa sinagiza samo nyiri hano nababwiye nabi komanwa nubone ko sanze nta muri kupakura ibirayi cyangwa ibitoki ngo rebe bahari nuso wakora iki n'umufuka yawe wikora ariko ntugire n'ikintu uvuga wavuga iki vuga bagushwanya gusa bagutera ibyo abana si twe bamereye nabi bonyine nta munyeri ndushobora kubafata keretse ariko amapolisi nta kindi cyabashobora uretse abapolisi iki kibazo cy'abana kimaze igihe kingana gutyo muri kano gace kakarabaye niyo babafashe babarazamo none ejo bakabarekura ubwo rero urumva ni ibihe bisanzwe ni igihe cyose ego ni imbobo n'izi saho wazibona ziba ziri ku nkokora barayibambura nyine amatelefone ngo bakanabacapura n'amasakoshi bikorwa mu masaha asangapi saa 12 kuzamura nyine bakomeza bagaragaza ko n'urwego rw'irondo rwo muri uyu murenge rwananiwe gukemura iby'iki kibazo ngo dore kuko bwije n'uko bukeye n'ubundi ntihatagira igikorwa hazakomeza kugenda hagira abakomerezwa n'aba bana b'abamarine ayobozi siko irondo riza hano buri munsi bagafata mu gitondo bakabagarura ngo ntiyemere gufungwa ni irondo ry'abananiwe bari abana ni ukubera ukuntu mwabagenza keretse polisi ariyo kuko n'abanyerondo ntacyo bavuga nta n'icyo bashoboye n'abanyerondo bariruka bakabakora n'abaturage se ikintu twebwe abayobozi babishinjwe se uraza wenda waza nuko wafata n'imodoka bakayishwanya gusa y'umurenge ntabyo siho n'ubu ngubu ushobora no kuzivuga ngo uje kubafata amajwi ugasanga n'iperere yawe bakaba barayitwaye asa nakubwira ngo cy'inzego zabo ko nabo baza nabo bikabakanana bakabacanga bakabura icyo bakora n'icyo bareka nose wakora iki niba umubyeyi se yaramubyakamunanira nawe umuyobozi nawe uri hanze ugenda mu gihugu ureba nawe bakakunanira wakora iki se nyine ubwo urareke leta niyo ugomba gukora akazi kayo leta niyo ugomba gukora akazi na twebwe ntacyo twakora mwese uzamufata umwana nk'uriya wene aguze utajya mu nzira ngo yaramfashe agutangire mu nzira agukubite ubuno umuntu umwe ntabwo yarwanya abantu 15 cyangwa 20 nyine bagakomye gukaza ingamba z'uburinzi nyine keka bahashyize nk'abapolisi nibwo barekera ahari se ntihari irondo irondo se rikora iki irondo ntacyo rikora kuko n'ubundi barababona bagahita biruka kandi n'irondo nabo iyo barebye nabi barakubitwa kereka bo bajyanye mukabafunga irondo rikora iki irondo ko mubajyana se mukabarekura ni mu gihe ubwo twateguraga inkuru twagerageje kuvugisha inzego izo arizo zose zirebwa n'iki kibazo ntibyadushobokera guza iyo baza kutwitaba twari kubabaza icyo baba bagiye gukora kugira ngo umutekano wongere ugaruke muri aka gace iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha Remy Ngabonziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyakabanda.